Sikare. Danger Zone Music. Shehe. Namusanze mwibara ari gukora amabara kandi twari mu gifungo dore haramu mwidini avuye mu musigiti ajya mu bizibiti uwo bita hajati ari gukora umuti mu kabari. Ibi ni iki? Ibi ni iki? Babara niza kumayinite mama gakoze impanuka. Yesu! Kumayinite ryose. Ubuso bwarimo ariko se wowe unguje kamanze ndeba ngo nimba arimo ariko. Reba vuba reba vuba. Ndi kubona arimo ntacyo akira amuhamagaye ntacyo. Reka muhamagare. Alo? Shae! Barapfuye! Jesus is Lord! Barapfuye! Barapfuye! Salama se sha petit. None urayazi. Uri muri corona Ako sino wazajya ureka muri corona. Funke! Ikiganza cyanjye habe na gato. Oya, oya, ibyo ngibyo mubyoreba. Ako se aka kantu mwicaranye n'ikanzu. Uyu ni Pasiteri Gatabazi. Yesu! Kubera iki se wicarana n'abapasiteri? Reka, mba Aba ngomba agomba kuza. kukwigisha icyo akwigisha. Bamwe bakuza akambwira ijambo ry'Imana. Kandi Ako mba nkubwire hari nubwo ndi mayibobo nagomba hari ibyo nayo ngukeneye. Eh. Mba nkubwire. Mvuye hariya ruguru hari icyana nari narahabonye. Ariko reka mbabaze kubera iki mukunda musigaye mujya ibyana cyane Nzi ukuri ni nk'iniga nkanjye utapfa kungerera. Utapfa kumbera mufashe amabirori. ikize sha petit. Funke! Unchiturire utwo dukweto. Mvuye ku niga yanjye. Ukwezi kwanjye naguze ejo se sha. Mvuye ku niga yanjye do impaye inkweto zanutse intoki. Funke! Yewe we, niyo mpamvu uriho ndumva ibintu binuka. Mbese mwana, Iki. njyewe urabizi ni niga yawe nta kintu nakwiba. Mwikira rwose. Ndaza kubifata ryari rero. Umva nkubwire. Wenda nko ku munsi w'ejo wanjye. Urabizi nubwo bari kumwe na pasiteri ariko yishimiye. Ariko utanzana ibyanjye nakurogesha. Ni ukuri sinakumara. Izo bote ntari inkweto. Izi nkweto uraziguze ejo. Yesu! Yirirwa nkora. Wowe ziba wanga pasiteri. Oya mugabanya amagambo. Nirirwa nkora kugira ngo mbone iki udusitepo two kwambara. Ndamuka mbuze ibyanjye. Akira. Maze subire bagatabazi. Sha. Ndabibonye. Ahubwo se Fati. Nawe hari akantu nari ngukeneyeho. Imana izahita iguha. Pasiteri hari ikintu nari ngukeneyeho nawe. Ndashaka ko uniza amayinite. Uniza amayinite kuri fone yawe agahamagara icyo cyaha nakakibwira ko ngiye kuza. Ndaza nitwaje ikaze ya byeri n'iya mitsingi. Urumva? Ngenda mbimubwira. Nta mayinite yanjye naguha ndavuga ngo ahubwo mva imbere. Ako se kuko umbwiye izo nzoga basi ndajyana Amayinite kwa nayo ndajyana naguha. kwa Ako se. Pastor. Wa mwana rero telefone akihe. Wa mwana rero telefone akihe. Kuzika ari byo. Akihe mwa. Umugingo uziko yanyibye. Yego gwe. Aragiriye sha. Jye kumureba. Jye Mugiye se kumureba, mugiye kumureba. Jye kumureba. Mwambwiye se tukajyana. Iyo fone yakajyana. Mwitonda ariko mwitonda.